Reka dutangire dusuhuza abakunzi bacu. Amazina ni yayandi ni Shema nkuko musanzwe cyangwa mumaze kubimenyera. Iki akaba ari ikiganiro rero twasuye abakinnyi ba filimi z'inyarwanda cyangwa gukina filimi nyarwanda. Aha ni ahantu hari turi ni mu cyaro. Reka batangira batwibwira amazina n'ahantu turi hitwa nguki. Ni tuzi icyo nzi niko nzi ko ari mu karere ka Huye, nta bindi. None turangiza mutwibwire amazina yanyu, mubwire n'abateze amatwi. Twibutsa abantu gukora subscribe, share, comment, like kugira ngo mujye mwakira notification z'ibiganiro byacu. Rero reka dutangiye twakira abatumirwa bacu, ariko mbere na mbere reka tubanze twakire umusangwa nko mumaze kumumenyera, nawe abibwire anabasuhuze, tukomeza no kubashimira ko mudukurikirana umunota ku wundi. Murakoze cyane. You guys, I think ko mumaje kumenyera ni Mama Tony nyine nk'ibisanzwe kuri Shema Best Movie. Like, comment, I love it. Yego, murakoze cyane. Twongera kwibutsa yuko iki kiganiro kizanyuzwa kuri channel ya Kwisonga Film. Akaba ari channel izajya nyuzwaho film igiye gusohoka nshyashya, kandi akaba ari film nziza cyane. Reka dutangire twakira navuze ko turabatumirwa, ko turabatumirwa, nago ari abatumirwa, ahubwo twe turabatumirwa kuko hano turi ni wabo. Umva ko nitwebwe batumirwa. Go mu kiganiro muri abatumirwa, ariko mu gace turimo tura abatumirwa. Reka rero mutange mutwibwira amazina yanyu naho duherereye. Reka duhere ku na mugore uvuga umugabo ataravuga. Reka duhere. Murakoze, ariko ngira ngo buriya n'umugore yavuga cyane umugabo ubwo si ukwikundara. Murakoze. Amazina yanjye nitwa Karambiza Abdulkarimu, ntuye mu karere ka Huye, umurenge wa Ruhashya, akagari ka Rugogwe. Aha ngaha turi rero ni mu mudugudu witwa Umurambi, ubangikanye neza cyane n'umudugudu wa Kanyana, ngira ngo murayibona. Hanyuma rero nyine tukaba turi abakinnyi ba filime. Umurambi turi ni mu Murambi, hariya twakoraga ikiganiro ari mu Kanyana, hano tuje hano ni mu Murambi, aha ni mu Kanyana, aho twakoraga cya kiganiro hari mu Kanyana. Okay, reka twakire nama. Nanjye nitwa Mujawayezu Teresa. Teresa ni ako kana ni kabasi ujye uvuga Teddy. Sorry. Nkunze guhamagarwa Mama Shaste. Mama Shaste cyangwa Mashanze? Mama Shaste. Izina ry'ubumama. Okay, barakoze cyane Abdulkarimu na Teresa cyangwa Teddy. Hanyuma tuboneraho kukubaza Teddy, hari byo bivuze ngo guhamagara Mama Shaste. Mama Shaste bivuze ngo uri umumama ufite umwana umwe cyangwa ufite abana babiri? Yego. Hanyuma Abdulkarimu uri umupapa, uri umusore, abantu b'abakobwa dubaka nimero? Ndi umupapa ushaje cyane, mfite abana 5. Mfite umudamu nkunda cyane witwa Nikuze Aisha Claudine, mama nusura mu yandi magambo. Bivuze ngo uri umugabo wa mama nusura. Uvuze ijambo bituma tuzatuma mu kiganiro uko zuba, kuko umusiraga ari ikiganiro turimo, ariko tuzakigutuma muvuze ngo nkunda cyane, kandi abantu nkamwe turabakeneye. Ubwo tuzagutumira mu kiganiro, musi tuzagutumira uzatwitabe. Reka dukomeze cyane rero. Aka kanya twabasuye kandi turangaha nk'abantu mugiye gukora filime. Iyo filime mugiye gukora yitwa nguki? Filime tugiye gukora ni filime yitwa Araryikoreye. Filime iryoshye cyane, ngira ngo jewe ariko harumenya ari uko ari ndi kuyivuga, ariko nuwayireba kuko akurikiranye channel yitwa Kwisonga Film, ukayikurikira neza, ugakora subscribe, ugakora share, ebana ibyakuryohera. Ni filime isobanutse cyane ujyanye n'ibihe turimo muri uyu munsi wa none. Jewe ndi guceka kari nigi ngo nzarimena ngirire nigi. Araryikoreye si yo filimi, ninde wayanditse? Filimi ni nge wayanditse. None already hisobanuro byo filime neza. Ubude bisobanuro uyikundisha abantu bari kudukurikirana kano kanya kuri iki kiganiro cyacu, ubakangurira mbega kugira ngo bagire amatsiko kumenya iyo filime. Se ni filime irangira, ni filime
itarangira izakomeza iri season mega make cyangwa utunyiro mu ncamake numene ibanga kugira ngo utamara abana amatsiko ariko byibuze ugerageze gatoya gashoboka kuyumvisha abantu kugira ngo bazagira umwete wo kuyikurikirana dore ko ari nawe wayanditse. ubundi sinema ni ubuzima, araryikoreye ni ubuzima bw'abantu ubwo tuzabona muri iyo filime. Ntago wamenya ngo ni ibanga, ntiwamenya ngo ni ibati, ntiwamenya ngo ni iki. Iyo nkuru araryikoreye ni inkuru ya nyayo cyangwa ni story nyine wenda hari ukuntu dukunze kubana amafilime bakakubwira ngo ni true story cyangwa se nyine inkuru zishingiye ku bintu byabayeho. Hari n'ukuntu umuntu ari inkuru yikorera yego yimagine ibintu. Ese nkawe wayanditse ni inkuru ya nyayo cyangwa ni inkuru wikoreye? Ni inkuru nikoreye, yego, ariko nubwo nayikoreye ifite nosiyo ku buzima bw'umuntu. Ni ukuvuga ngo inkuru ntago ari iyawe, warayanditse, ni inkuru ishingiye ku bintu byabayeho. Yego. Okay, ubwo ni true story. Abantu rwose muzarebera filime yitwa Araryikoreye, nusanga ari igi uzahiturimena urirye. Ubwo nusanga ari buye uzarire. Mbese nyine ubwo nanjye simbizi icyo kintu uzasanga ubwo Araryikoreye n'ibanga. Shobora no Araryikoreye n'ibanga tuzamenya, ariko tuzajya tureba tuzi neza ko ari ubuzima bwa nyabwo. Yego. Ahubwo si ikibazo mfite cy'amatsiko. Iyo filimi akakanya ugira filimi z'inyarwanda. Yego. Ese hari itandukaniza agira hagati y'izindi nyarwanda filimi zose cyangwa ni ubona wenda kuko buriya iyo wanditse filimi usanzwe ira filimi uravuga ati ngo iyi filimi irimo umwihariko, ugushaka umwihariko wawe wihariye, umwihariko wawe wihariye muri iyo filimi tugira ngo uba ari wo utubwira utandukanye. Niko filimi z'inyarwanda turazibona zirakorwa, umwihariko uri muri iyo filimi ni uwuhe kugira ngo tuzagira amatsiko yo kuyireba? Murakoze. Iyi filimi ni filimi nababwiye ko ari filimi y'ubuzima. Izindi filimi ndazireba ariko nshobora gusanga ari ibintu by'ibihimbano ntazi niba byarabayeho, ntazi niba binashoboka. Ukabona rimwe binashoboka ibyo bakina. Ariko iyi ngiyi yo ifite umwihariko ko ari inkuru mpamo. Ubwo rero niyo mpamvu mvuga ngo icyambere cy'umwihariko ni inkuru mpamo. Ariko no mu Rwanda tujya tugira inkuru mpamo zijya zibaho, ahubwo ikindi kintu bavuga ngo iki kintu ni mu kireba kizabashimisha ni iki? Udushya tashaka kutubwira udushya tuyirimo. Tubwira kamwe tugiye tubwira ari twinshi udushya tuyigize. Iyi filimi irimo ubugome. Iyi filimi irimo impuhwe. Ukundi kubibona birasa nkaho ari ibintu byinshi. Cyabakeza rero kurikirana iyi filimi umenye udushya twose tuyirimo, sibyo ra? Iyi filimi ngiye kukubwira ngo irimo iki naba nkumaze amatsiko. Wimara amatsiko ariko byibuze ari ukuntu umuntu akubwira inkuru ukahita wumva araryohewe. Abo dukarimo uzayikinamo iyo filimi? Filime nzayikinamo. Ni filimi ya kangahe? Ni filime ya kabiri. Tubwira itandukaniro ry'iyambere n'iya kabiri none. Itandukaniro ry'iyambere ni yingi. Itandukaniro ry'iyambere yari filime igaragaza amakimbirane, urebye iyambere agaragaza amakimbirane harimo no gucana inyuma, ariko iyi ngiyo iragaragaza neza ubuzima bw'umuntu uri ahantu hatari wababaye hate, ni ubuhe buryo, n'ibiki biri kumugora. Mbese ni ubuzima burebana na buri wese wumva yarigeze kuba nk'ahantu runaka. No kuvuga iyi filime ishingiye ko no kuvuga ngo tuzabonamo uko ndi kubyumva, ariko tuzabonamo umuntu utari kumwe n'ababyeyi. Yego. Ese ababayeho neza cyangwa nabi? Ese ubundi birashoboka ko umuntu utarakubyaye yakurera neza? Ese ubundi birashoboka ko umwana utabyaye yakubera umwana mwiza? Sibyo da? Ndumva ishobora kuzaba iryoshye. Yego, iyi filimi izaba iryoshye. Wenda
twabashije gukurikirana tugera hano aho yakorewe nubwo turi kubabaza ariko hari bimwe na bimwe twagiye tubona muri murashutingamo murakina abakameramani wenda nubwo wenda mutagaragaje udushya turimo tari kutuvuga neza ariko ngiye ibyo nababwira kugira ngo abantu bagire amatsiko iyi filimi yakorewe ahantu mu cyaro kure pe ariko ugereranyije n'uburyo ki irimo irakorwa ni filimi uzabona ko izaba iryoshye bitandukanye. Icya mbere ni filimi izaba ifite umukameramani uri professionnel umenyereye gushutinga filime. Icyo ni icya mbere ku bantu bazakurikirana filimi umve ngo ni filimi muzakurikirana izaba ifite ishusho. Icya kabiri ni filimi igiye gukorwa n'umwedita uzi ibintu arimo wabigize umwuga ako nta kandi gashya. Icya gatatu ni filimi yitojwe igihe kinini uko iyi filimi imaze amezi arenga 5 muyitoza uko mbizi igihe mwabivugiye mumaze igihe kinini muyitoza utwe natwo n'udushya turimo ni yego izana iri kudirectingwa n'umudirector tutagiye kuvugira ahangaha ariko n'umudirector usobanutse. Ubwo rero urumva ko twose n'udushya tuzatwirimo abantu rero mukurikirana kino kiganiro rwose. Iyi channel yitwa Kwisonga Filimi niyo izajya inyuzwaho iyi filimi. Uhita ujya Kwisonga Filimi kano kanya ukimara kumva iki kiganiro hita wandika ngo Kwisonga Filimi urahita ubona channel uhita ukora subscribe ukore like comment na share ku bashuti bawe kugira ngo bakurikirane iyi filimi. Nibyanga wenda abantu kwajya kwandika ngo Kwisonga yajya kwandika filimi akandika filimi mu Kinyarwanda bisanzwe kandi atari ko mwabyanditse niyandike izina rya filimi wandike ngo Araryikoreye mu ijambo ry'Ikinyarwanda Araryikoreye numara kubyandika bata bishorerana ukore comment yitwa Impagarara. Yego Impagarara nayo wayisanga kuri iyo channel wayisanga Kwisonga Filimi. Yego murakoze cyane rero ngira ngo ibyo murabyumva yuko ni filimi iteguye neza. Ikindi nsaba abantu bari gukurikirana iki kiganiro ariko mbere ko mbasabira reka mwebwe ubwanyu bw'insabire nanjye kubasabira ariko muri bakuru babaye muri abana nabasabira ariko tugiye kugira mugira ikintu musaba abantu bakurikiranye kino kiganiro mwabasaba iki. Reka duhere ku mwanditsi w'iyi filimi Araryikoreye niturangiza turaza kuza kugera kuri Araryikoreye nyine nawe urabyumva se umva utabyumva. Araryikoreye wenda nibanga yikoreye Araryikoreye wenda nibuye yikoreye Araryikoreye wenda nibati yikoreye ni ibintu byinshi rero wowe biraterwa n'icyo ushaka ari giye Araryikoreye. Reka twakire umwanditsi w'iyi filimi atubwire ikintu umva wasaba abantu bari gukurikirana iki kiganiro wabasaba iki. Mbere na mbere nabasaba subscribe habasaba comment share na like ubundi nukuri natwe tukabereka urukundo nabo bakatwereka urukundo. Ariko rero barako hari abantu bamwe na bamwe batazi n'ibyo bintu turatuvuga. Urabona upureyinze iyi filime turi kuvuga hari ahantu ubona akantu kanditseho umutuku kanditse mu ibara ry'umutuku kanditseho subscribe cyangwa se s'abonner mu Gifaransa ugakoramo kugakoramo nta masegonda bitwara ni ibintu byoroshye cyane nta n'amafaranga bitwara nta kintu kimwe bitwara. Iyo maje gukirika muri ako kantu ubona tuvugiye ni telefone kari uhita ubona kandi kantu kari ku ruhande k'inzogera ukagakirikaho nako guys rwose ubu dukoreye umuti byatari. Hanyuma iyo tuvuze share rero share ni gufata kaka bya bintu uri kureba ukabikora uruhererekane ukabihereza n'abagenzi bawe. Like hari ahantu iyo ufunguye video haba hari akantu kameze gutya nakameze gutya. Iyo ukanze ko kameze gutya ubu duhaye like. Iyo ukanze gutya ubu tugize gute udaye ikintu bita dislike. Ubwo n'ubwo ngo nyine ubu byanze nubikunda tubone like yawe kandi nunabinenga nabwo ukande ukore ko kameze gutya. Hanyuma comment rero ni ryari comment ni igihe uhita utubwira ngo ibi bintu bimeze gutya. Ego ushaka kubiduha as message isanzwe ushaka kubiduha kuri WhatsApp ushaka no kubiduha kuri comment
kuri YouTube bitewe n'ikikoroheye niba nta kintu bibatwaye muri hano nk'abayobozi n'ubundi bakwisonga kwisonga film mwaduha nimero umuntu wundi ashaka kubabonaho. Murakoze. Nimero yanjye ni 078 watatanga yakunuzi ya karabu yanyu pani yawe kuko nutanga yawe ntago abantu bajya batumusinzira abantu baderanja gusohoka je bahamagara ariko deranja rero tanga iya club simbi karabu iyi nimero ya karabu mukoresha nka karabu wewe ufite mu mutwe hitanga kigaragara cy'umutwe wa 078 24 31 126 078 24 31 126 utange igitekerezo cyawe nibinashoboka unabaze bijyanye n'icyo ukeneye kumenya kuri kwisonga film. Murakoze cyane. nta kintu numva wasaba se banakurikiranye abantu bakurikiranye icano icyambere nabasaba ni ibitekerezo byinshi ibitekerezo kuko buriya ibitekerezo bihari ugera no ku bindi ugera no ku bushobozi ibintu bigenda byiyongera. Ikindi ni ukuba hafi no gukunda kwisonga film ndetse no kumva rwose ko binashobotse iyo filime kwisonga bishobotse ufite ubundi bufasha nabwo wabuduha nabwo twabwanga. Murakoze cyane. Rero turi kugera ku musozo w'ikiganiro cyacu. Ikiganiro ni sinema cyangwa sinema mu cyaro kuko hano ni mu cyaro turi ariko hano kera najyaga numva bavuga ngo harya ngo wahitaga Astrida ngo na muntu ngo Astrida no ihuye cyangwa abazi cyangwa ibutare ngo habavuka nyinshi cyane nibyo cyangwa sibi nawe reba oya kubibaza kandi banayimuhaye nakebuka rebe ibiti by'avoka bigukikije rero abango bivuze ngo ubu ni umwihariko ariko nka twebwe ahantu turi i Rubavu bavuga ikirimi bita ikigoyi ni ururimi rw'umwihariko bwe na kandi kantu k'umwihariko mu gihugu mwebwe mugira mu mvugo batatu yisumbuye nakandi kantu k'umwihariko mujya mugira inama uzwiho nko mu gihugu bavuga ngo aka kantu wagera hose batamenya ngo uyu muntu uyihuye yabikubwiye Teddy bavuga ndavuga nyine nk'ubonye pana utaravuye ngo bati twari turi no kugana uko atatu yisumbuye twari tubizi mu bweskoro na atatu babaga mu bweskoro ngo umunyabutaravukana atatu yisumbuye ubweskoro ibyo rero Teddy yakubwiye reka mbabaze ikintu mu kinyarwanda mu nsubize mugiye kuvuga muvuge ngo twumve nimba ikinyarwanda cyacu cyose twese gihura ngo mwabagabo mwe aho bahababohe bivuga mwabagabo mwe aho bahaba aho bituvugiye twumve mwabagabo mwe aho bahababoheye bisero twumve mwabagabo aho bahababoheye mwabagabo mwe aho bahababoheye mwabagabo mwe aho bahababoheye bivugeho twumve mwabagabo mwe aho bahababoheye mwabagabo mwe aho mwabagabo mwe aho bahababoheye aha ariko nawe nako muri kubivuga rero muri murabivuga mucije ingambi mwa utazi ikinyarwanda kandi amagambo umuntu uzi kuyavuga neza n'ubuzi ikinyarwanda cyanyacyo mwabagabo mwe rero bivuga mwabagabo mwe aho bahababoheye mwabagabo mwe aho bahababoheye mwabagabo aho bahababoheye mwabagabo mwe aho bahababoheye kati ndayavuga kati action gaku mwabagabo mwe aho bahababoheye mwabagabo mwe aho bahababoheye mwabagabo mwe aho bahababoheye tugiye kupanusura twapanusura tugiye ku action none kati ngo niba kati rugurekera action
mwabagabo mwaho bahababoheye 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 ako rero ni ukuri ngiye birananira mwabagabo mwaho bababoheye mwabagabo ni aho bababoheye. Okay, murakoze cyane, reka dusoze ako kara kanyuzemo. Murabizi yuko nyine abakinnyi ba filimi hano bose bari abanyakirori, turasabana tugaseka tukishima, kara kanyuzemo. Ubutaha ikintu cyose tuzadushaka akantu tuvuga katuma tumenya se tuzi kuvuga ikinyarwanda, akantu ngako. Murakoze cyane rero, reka dusoze ikiganiro cyacu tubibutsa gukora subscribe, share, comment, like kugira ngo mujye mwakira notification z'ibiganiro dukora umunota kundi, tubakangurira cyane byimazeyo gukurikirana filimi ku Isonga Filimi, tubibutsa yuko byo kuyikurikirana byakabaye umwihariko aba ari abanyarwanda bari mu Rwanda, namwe muri hanze y'u Rwanda mu bihugu bitandukanye ku isi, aho umunyarwanda wese ari natanga inkunga, natwe turi no filimi ziturutse mu byago. Tumenyere filimi zikinirwa mu migi za Kigali, za Rubavu, za Rwamagana, aho hajya hari imigi tuzi komeye, za Musanze, za Muhanga. None anga turi nubwo ari nihuye mu mujyi, na ahantu mu murenge wa Ruhashya, numva ni mu cyaro cyane. Mureke rero twebwe tubyiyemeze, tuvuge ngo ni inkunga tugiye gutera abantu bantu, ukore muri subscribe kuri iyo channel byonyine gusa. Iyo ni inkunga ikomeye, nurangiza wandike comment ubahe igitekerezo, aho babikoze neza tubashimire, aho batabikoze neza tubagire inama yuko babigenza. Murakoze cyane rero, reka tubifurize kugira umunsi mwiza, ariko nkuko tubimenyereye reka Mama Tony adusezerere. Yego mwana baba, ubwo se kubasezeye uragira ngo mbigenze ute? Ndasezeye nk'umugabo, nawe sezera nk'umugore. Iyo abantu baje kubasura cyangwa muri kugana n'abantu uravuga ngo muramuke, n'undi akavuga ngo bye. So you guys, we love you so much. Bye.